Igiti cy'amashami menshi cyera imbuto zitandukanye, intoya n'inini, izibyibushye n'izinanutse, ariko zose zitwa imbuto kuko ziva ku giti kimwe. Natwe turi umwe, twe turi umwe, abana b'Imana twese turi umwe, dukomoka ku muntu umwe. Ese ni iki kidutandukanya? Twese turi umwe, twe turi umwe, ibyo dukenera ni bimwe. Bene data twese turi umwe, kuko twaremwe mu ishusho y'Imana. Ibyanditswe byera nabyo biti, Jambo uwo niwe muzabibu, kandi natwe turi amashami. Ibyo ubisomye wiyumvisha iki? Twese turi umwe, twe turi umwe, abana b'Imana twese turi umwe, dukomoka ku muntu umwe. Ese ni iki kidutandukanya? Twese turi umwe, twe turi umwe, ibyo dukenera ni bimwe. Bene data twese turi umwe, kuko twaremwe mu ishusho y'Imana. Igiti cy'amashami menshi cyera imbuto zitangaje cyane, iziryoherera n'izirura, ariko zose tuzita imbuto. Natwe turi umwe, twe turi umwe, abana b'Imana twese turi umwe, dukomoka ku muntu umwe. Ese ni iki kidutandukanya? Twese turi umwe, twe turi umwe, ibyo dukenera ni bimwe. Bene data twese turi umwe, kuko twaremwe mu ishusho y'Imana. Banyarwanda twese turi umwe, kuko twaremwe mu ishusho y'Imana. Natwe Abarundi twese turi umwe, kuko twaremwe mu ishusho y'Imana. Banyarwanda twese turi umwe, kuko twaremwe mu ishusho y'Imana. Natwe Abarundi twese turi umwe, kuko twaremwe mu ishusho y'Imana.